Abana bakunda gukina n'utunyoni, n'utunyoni, n'utunyoni. Sakwe sakwe. Baje bamukuraje, ubu basigaye bamukuraje, ntabwo bakinca intege cyane. Urumva ayo mavuta wari warabuze mituweli. Narabuze mituweli, ariko nyine urumva Imana yarabikoze. Amaso yabo ntabareba neza, urumva baba bakeneye rinete. Rinete z'amaso zirahenda cyane. Yes, reka mbasuhuze cyane, reka mbifurize ikaze mwebwe mubana natwe mu biganiro bitandukanye kuri Nzinzi TV Show. Wakoze subscribe, reka tugushimire cyane wowe udutera inkunga, yaba comment, yaba gusharinga. Reka namwe tubabwire ngo Imana ikomeze kugenda ibaha umugisha. Harya wabita abandi kose kuvuga gake none hora ntimuze kuvuga, muze mujye muvuga cyane, baba bari kubareba. Mwagize ubwoba, mwagize isoni, kandi tuzi ko mushoboye. Ubwo ntimutangiye kuntenguha. Ngani muririmbe ka karirimbo none dutangire. Ngaho twagiye. Ako mushaka ka kandi mwaturirimbiye cya gihe. Ako ngako nyine, ngaho twagiye. Muririmbe cyane noneho, mukome n'amashisha. Uri umuntu nk'abandi, ufite ibitekerezo byubaka. Uri umuntu nk'abandi. Arya ngo wowe witwa nde wowe? Irakoze Desire. Hanyuma wowe witwa nde? Hanyuma papa wanyu akitwa nde? Shazi ko mumuzi sha. Desire, turakwakiriye rero n'abana. Murakoze cyane. Ngira ngo mu biganiro bishize twe twabasezeranyije ko tuzakorana ikiganiro muri kumwe, none rero Imana iradufashije koko birabaye. Desire, umeze gute? Meza. Se ubu nta jambo watubwira koko? Nta jambo wabwira abantu badukurikiye? Ego shaniwe nawe. Niko ko mbona mwitonze cyane se. Ahangaha ni mubyine mwisanzure, sibyo? Sibyo? Gisubi? Sibyo? Urabikora? Urabikora? Ngaho ngera uririmba kandi karirimbo niba uri bubikore. Ngaho bikore turebe. Twaturimbo mujye muririmba ku rusengero. Abana bazi gukina n'utunyoni. Murayizi? Kikira murara ariko gato. Abana bakunda gukina n'utunyoni, n'utunyoni, n'utunyoni. Abana bakunda gukina n'utunyoni. Yego sintu. Kandi babona umumaro wo gukora ari ahubwo sinzi impamvu baba badafite murari, kereka iyo ndiye bari kumwe n'abandi bana nko mu rugo. Ikigaragara cyo batinya kamera. Ariko mama Kanya, mama Kanya, we mama Kanya, kuki ukunda kumbangamira no kubera iki? Niko aba bana no kubera iki bakunda gutinya kamera, kandi hanze twabonye ko bafite murare, bafite murare iteye ubwoba. Ariko ubona ari kubera iki? Kubera akamenyero gakeya. Ubona hari igihe bakundaga kujya muri bene wabo hariya za Nyabisindu, bari batangiye kuyimenyera ariko barabyibagiwe nyine, barimutse. Abantu bajya gusura bafite za kamera bakabakinisha. Ubwo rero aho bagendeye basigaye basubiye inyuma, bacitse intege. Bacitse intege. Hanyuma Desire, ngira ngo nibyo twavugaga ubushize, Hari ukuntu umubyeyi yibaruka abana nk'aba ngaba ugasanga ageze n'ipfunwe. Ngira ngo ejo bundi twari turimo kureba aho umubyeyi yaje kuba abyara umwana atanafite n'ubumuga, ariko aza kumwica. Aza kumwica. Ngira ngo ibi ngibi ni ibintu twavuga ko biba atari byiza. Hanyuma nkawe iyo uri kumwe n'aba bana uba wiyumva gute? Iyo ugendana nabo, yaba ari aho mujya hatandukanye, uba wumva umerewe gute? Ubu ngubu umaze kubyakira. Ubu ngubu nsigaye ngendana nabo, ariko na mbere twaragendanaga. Usibye bakiri impinja nibwo mama wabo we yari afite ipfunwe rikomeye cyane, akaza ashaka ko tujya tubatwikiriye. Ariko ubu ngubu turatembera, bari ugiye hehe, ntawe ukimbwira ngo amaboro nyajyanye hehe, ubu harabyakiriye, ntawe ukimbwira ngo ndagurisha. Oya, ubu ngubu n'abantu muri rusange muri sosiyete nyarwanda ahantu ntuye barabyakiriye nyine, turagendana mu nzira, ambaza urimo uratembera n'abahungu bawe ni cyane, nibyo ni byiza, bimeze neza, mbega courage, bampa courage, ubu basigaye bampa courage, ntabwo bakinca intege cyane. Ariko ngira ngo nuko habayemo imbaraga wenda z'igihugu, aba bantu bakorerwaga ihohoterwa rikomeye cyane, rikomeye cyane. Ubu ngubu umuntu ashobora kukubwira amagambo agusesereza, ukaba ufite ahantu wamurega, ukaba ufite ahantu wabariza. Mbere ho rwose byari ibintu ubona ko ntacyo bimaze, ubona ko nta umuntu ubifitemo imbaraga, ariko ubu ngubu umuntu ufite ubumuga afite agaciro, afite agaciro. Kuri ejo bundi nagiye kumva barampamagaye kubera nari maze iminsi nyine nta mituweli ndatanga, njye kumva kwa muganga barampamagaye bati kuki utaza gufata amavuta y'abana? Numva atari ibintu bikomeye cyane. Barampamagara baza hano kuri gano ka poste de santé ko ku kagari, barampamagara bati ngwino turazamuka, ati nubwo nta mituweli waba ufite abantu ntibabura amavuta. Yo, baba aribo bavuga bati reka tuyakuzanire. Urumva atari byiza kugeza ahantu heza hashimishije. Ni ukuri pe. Gisubi, ngani mudusakuze rero, nimuce ibisakuzo hanyuma turebe. Mwambwiye ko mwiga muzi ubwenge ngaho, kandi mujye mwisubiriza ntabasubirije, mumaze gukura. Sakuza gakuru. Sakwe sakwe. Dari dari. Marimo muravuga gakeya ntago nge mbyemera, nimwongere muvuge cyane nyine nka kwa kundi mujye muvuga. Aha, twagiye. Sakwe sakwe. Ntago ndimo kumva. Sakwe sakwe. Sum. Indari dari. Ndamuruhara. Niko ngana musakuze Gisubi. Sakwe sakwe. Sum. Birakunaniye? Ayo se. Ayo sinzi impamvu. Niko birakunaniye? Kama mushyushye mu rugo. Ibisakuzo ntabyuze? Ndabizi. Ntaretse guta musakuzo. Ngani nimurebe hano muri kamera hanyuma mbabaze. Ubu ngubu koko niko Gisubi, ubu mwagize ubwoba bwo kureba, bwo kubwira bano bantu babakurikiye? Mbereke ukuntu mufite isoni. Murebe isoni mufite. Murebe namwe isoni mufite. Ngaho rero ngani nimusakuzanye. Ngaho musakuze. Sakwe sakwe. Soma. Tipararagatipu faranga ku meza. Ariko shama mufite ubwoba, niba ari ubwoba, niba ari se. Hanyuma se Gisubi. Gisubi. Cyawitabo. Ko mbona noneho mwakonje uyu munsi byagenze gute? Bihore ntabwo babatunguye. Ntabwo nzongera kubatemberana niba ari ibi. Ubu nari ngiye kuzakora filime nkabashyiramo, none uyu munsi rwose munyeretse ko mudashoboye, kandi twari twaravuze ko mushoboye. Neko nta kintu babwira abantu wumva koko cyanabasetsa. Ya ngayo ngo Desire. So rero ngira ngo mu biganiro tugenda dukora kuri ino channel tugenda tugaruka nanone ku bantu bafite ubumuga. Byamaze kugaragara ko hari abantu nyine uba usanga bihebye, bakigunga, bakumva rimwe na rimwe bakiyambura n'ubuzima. So mu kiganiro cyacu rero turashoboye tugenda tugaruka kuri aba bantu bafite ubumuga bugiye butandukanye. Ngira ngo niyo mpamvu tuba twasuye bano bana cyangwa se tukabahamagara, ariko nanone tubabwira ngo umuntu waba ufite ubushobozi cyangwa se imbaraga bano bana yabafasha, amavuta kuyabona yabagize neza, minerivare ayoga mu wakanga y'igisubi Pitu. Hanyuma uriya we kwiga mu wakangahe? Nawe ni Pitu. Urumva mu by'ukuri Desire. Hanyuma ikintu kigeneye ni minerivare ahangaha biba bimeze gute? Minerivare ni ibintu bigoye kuko aba bana bafite ubumuga burya iyo bize prive niho bakunda kumenya cyane. Simvuze ko n'ahandi batamenya, ariko muri prive niho ushobora kugenda ukabasaba. Nk'ubu ngubu aho biga naragenda basaba, ndavuga nti abana banjye ntabwo bareba neza, nimubahaye nk'ikizamini muzajya mubaha iminota irenze, cyangwa se nimba mutanze kuri kumwe bajya gufata note ku kibaho, bo bemerewe kujya guhaguruka bakegera ikibaho, ibyo ntibari babizi. Urumva ibyo ntiwajya kubibwira umuntu utamwishyikiriyeho, utamuhaye amafaranga cyane. Ubwo rero minerivare irangora nyine, nyine urabikora kuko amashuri ku muntu ufite ubumuga niyo nkunga ya mbere. Niyo nkunga ya mbere, nubwo utamukorera ikindi kintu ariko akiga. Kuko naho ngenda nganira n'abantu usanga badushishikariza cyane cyane ubumenyi ku bana bafite ubumuga cyane, ariko cyane cyane igikomeye cyane bashyire mu ishuri uko ari kose, umushyire mu ishuri. Ubwo rero mu ishuri minerivare yabo nyine iragoye kuko ahantu biga ni ikigo cya prive. Ubwo rero nyine mbonye mbega nkumfasha, mbonye nk'umuntu ntera inkunga nyine nta kibazo, ariko minerivare irangora. So ngira ngo ahangaha rero ngira ngo minerivare byo binateye n'ubwoba. So Desire ngira ngo rero uko byagenda kose tuba tuguhamagaye, kandi nge numvaga nifuza ko bano bana niba hari umuntu waba afite rwose umutima wa kimuntu, yaba boss wicano Nzinzi wanzigiye cyangwa Nzigiye Ramberi, nabonye nawe ari umuntu uvuga rikijyana kandi yatangiye igikorwa cyiza twavuga ko ari cyiza. Ngira ngo rero kubo bireba aba bana bari mu nshingano zabo cyane, ntago bakabaye babura minerivare cyane. Urumva ayo mavuta wari warabuze mituweli. Narabuze mituweli, ariko nyine urumva Imana yarabikoze. Kuko biragoye. Muri no mise nta nakazi mfite nyine. Ubwo rero niyo mpamvu mituweli nayo yangoye. Birumvikana. Ariko ubundi ubumuga twajyaga tubutesha agaciro. Ariko umuntu udukurikiye, ubumuga nta muntu ubwitera. Yego. Ubumuga nta muntu ubwitera, burizana nawe utabufite cyangwa udafite umuntu ubufite. Umubiri ubyara ngo udahatse, niko Abanyarwanda bavuga cyane. Ariko ntuzasige useka mugenzi wawe cyane, cyangwa se ngo umufate uko atari, cyangwa se ngo umukamire mu kitoze cyane, ngo nuko byamubayeho nawe byakubaho n'undi byamubaho cyane. Umuntu udakurikiye rwose ntago ari byiza ko ufata mugenzi wawe nk'uko atari cyane. Ibintu urimo kuvuga byo ni ukuri, kandi n'abantu baba babikora baba barimo kwigiza nkana, baba bigiza nkana cyane. So ngira ngo rero turimo kugenda dusoza Desire, turimo gusoza, n'ubuhe butumwa wabaha? Ubutumwa naha Abanyarwanda bose ntarobanuye, nubwo ko ufite icyo wafasha umuntu ufite ubumuga wamufasha, kuko abenshi ubumuga buratandukanye. Hari ubumuga bw'ingingo, hari ubumuga bw'uruhu, hari ubumuga bukomatanyije, ni bwinshi. Cyane cyane nk'abafite ubumuga wenda bw'ingingo nabwo nanabagarukaho. Hari ahantu badashobora kuzamuka, hari ahantu badashobora kunyura. Nk'aba ngaba amaso yabo Ntabareba neza. Urumva baba bakeneye rinete z'amaso zirahenda cyane. Urumva ubutumwa naha abanyarwanda ni uko niyo tagira icyo umufasha ariko wamutera courage, birashoboka cyane kandi barashobora. Iyo witaye ku mwana ufite ubumuga agakurira muri sosiyete nta kibazo afite, n'ahandi hose arabikora cyane. Nk'ubu ngubu ejo bundi bageze amanota meza, umwe yagize 75, ndagira ndumva ari 80. Ubwo se so kubera inkunga se z'abarimu, inkunga z'abantu mu muhanda, courage bana, courage bana, courage bana, ubu basigaye babaha courage rwose, kuko barabasesereje biranga bibi by'ubusa. Sinabyumva ntibabyumva, ndabaha karuma, ndavuga nti uzabikubwira ntuzarire, ntuzatake, ntuzagere gute, cyo umubwira uti nibyo nyine. Ubu ngubu barabyakiriye, ni courage, courage bana, courage bana, ufite amanota meza rwose. Nk'uwo wagize amanota makeya ku wundi umwarimu ngo ni mushyashya nyine yamukuye ku ntebe y'imbere amushyira ku y'inyuma, yabimbwiye basezerewe mbonye batanganyije amanota, ndavuga n'ubu ngubu nzagenda nawe mubwire kuko birandeba, biri mu nshingano zanjye. Rero umuntu udukurikiye, menya ko umuntu ufite ubumuga atari ubugwari cyangwa atari ikibi yakoze, no burizana ubumuga buraza iyo bwaramutse kuza. Rero mujye mutera abantu courage, yibuze niyo ntacyo bamufasha ukamubwira uti courage nta kibazo, birashoboka kandi bibaho. Murakoze. So reka rero dusoze ikiganiro cyacu, wowe wari ukomeje kudukurikirana, reka tukubwire ngo Imana ikomeze kugenda iguha umugisha by'umwihariko, ariko wanabaha nimero yawe ntawamenya. Buriya rwose hari ukuntu umuntu yumva ikiganiro akavuga ati reka aba bantu nanjye mbagurire umunyu di. Nomero yanjye ni 078 7 10 94 83. Bariwe kuri amazina n'ushitsi mu Desire, niteranwa n'abahungu banjye. Yego. Imana rero nikomeze kugenda ibaha umugisha. Murakoze cyane. Turashoboye.